rero numuntu imana yohereza mu buzima bwawe numuntu imana iguhuza nawe numuntu imana iguconnecta nawe numuntu imana yohereza ku buzima bwawe kugira ngo agufate ukuboko aguherekeze akuyobore agushigikire agutoze agutunganye kugira ngo bashe kwinjira muri gahunda y'imana ku buzima bwawe uwo ni umubyeyi birenze rero kuba akwigisha birenze rero kuba yakuzana kugakiza agusanze mu muhanda itoro rimuvuga butumwa akaza akavuga ubutumwa ukakira Yesu umwami n'umukiza akanagutumira ku rusengero birenze ibyo umubyeyi rero ni umuntu w'ingenzi cyane ku buzima b'umuntu wese ushaka kugera kure kugera mu mugambi w'Imana ku buzima bwawe twatangiye rero tuvuga ibintu bikomeye ejo kubijyanye nibiranga umubyeyi kuko narababwiye ngo iki kintu iyo wahushije ubusenya ubuzima bwawe uko umubyeyi ari wakamaro mu buzima bw'umuntu wese ushaka gusohoza umugambi w'Imana ni nako ari ikintu cyo kwitondera kuko iyo wahushije iyo wanyuze ku ruhande buryo ubusenya ubuzima bwawe ni nacyo kibazo tufite benshi tufite muri generation abantu benshi bita ababyeyi abantu benshi bifuza kuba ababyeyi ariko batazi ibiranga umubyeyi batazi responsibility ku umubyeyi cyaricyo bumva gusa yuko ikintu cy'umubyeyi ni ikintu cy'icyubahiro ni ikintu ya ça fait partie des honneurs abantu barankomera amashyi abantu baranyikubita imbere abantu barashaka ça n'a rien à voir avec ça ça n'a rien à voir c'est avant tout un problème de responsabilité mbere na mbere ni inshingano twavuze ikintu cya mbere yuko umubyeyi nyawe mu mana agomba asabwa kuba umuntu w'icyitegererezo agomba kuba exemplaire agomba kuba un model iki kintu rwose ndagishimangira kandi ngisubiyemo niba umuntu ntacyo akwinspira reka nongere ico nabivuze n'uyu munsi nongere mbibabwire si quelqu'un ne t'inspire à rien il n'y a pas de raison qu'il soit ton père numuntu bonamo ikitegerezo numuntu reba ukavuga oh god mana ngira urubuntu wagira uyu muntu numuntu wifuza gutera ikirenge muke numuntu uburyo kwe kwizera kwe uburyo abana n'umudamu we uburyo urugo rwe rumeze uburyo akorera imana uburyo agendana n'imana uburyo agendana n'imana mu rusange ariko hano tufite ababyeyi aravuga n'umubyeyi ariko naki na model ni mwata ahakubana na rugero nari mwatanga aruba ku rugo mu gitondo ni mugoroba gasenya aruba ku rugo mu ni mugoroba ni mu gitondo gasenya akagaruka akaba umubyeyi wawe no umubyeyi ni umuntu inanga rugero numuntu ukitegererezo numuntu utanga as inspiration abakureba bahabwa ishusho y'ubumana bakurebeyeho mu kwizera kwawe mu kwiyegura imana kwawe mu buryo ubwiriza mu buryo ugendana n'imana mu buryo uyubaha mu buryo ubaka urugo rwawe mu buryo itoro rihagaze tu inspire la vie des gens malheureusement turi muri generation aho abantu batakita ku ndangagaciro abantu bita kubigurumana niyo mpamvu ubona uyu munsi abantu benshi bisanga bari mu mwobo kubera iki kubera yuko we yarebeye gusa umuvugabutumwa yabwirije neza yakoze ibitangaza yasengeye abantu byacitse abadayimoni batakariya ugwa akagwa uruka karuka akavuga wow this is a man of god leka mbabwira ubu kristo nago ari amagambo nta nubwo ari mirimo ubu kristo it's a life nubuzima reka tubone imana mu buzima bwawe hirya yuko wanatubwira imana reka tuyibone uburyo ubayeho n'imana uburyo ugendana n'imana tubone imana umubyeyi rero nicyo numuntu w'icyitegererezo c'est un modèle numuntu w'intangarugero niba umukozi w'imana atashobora kukubera urugero na mpamvu ko yaba umubyeyi wawe
Twavuze ikindi ejo cyakabiri. Umubyeyi azirikana mu mutima we iterambere ry'abana be. Abashaka kubona abana be. Abashaka kubona abana be. Aba bana Imana hindura ubuzima bw'aba bantu. Bateze imbere. Ubuzima bwabo buhinduke. Ishusho yabo ihinduke. Abatarabona ishusho mana bahe ishusho. Abamugaye bavure bakire babohoke. Reka mbahe urugero rumwe. Itoro nyoboye yatangiye 2009 ubu turi mu mwaka 14. Nitoro ryatangiye ritoya cyane muri salon yange aho nabaga. Muri salon twari abantu mwabarindwi 2009. Twari nk'abantu mwabarindwi tugenda ubuntu bw'Imana, ubuntu bw'Imana. Gena twaguka uyu munsi nitoro rinini cyane ariko ku iminsi yagendaga nuko nagendaga mbona mu buzima bw'abana banje bamwe na bamwe ibintu bitagenda neza ndabasengera yego ndabifuriza neza yego ndasunika yego inyigisho nkazisukubitari ariko yego ariko ngategereza result ngabona something is going wrong hari ibintu bitari kunoga hari ibintu Il y a quelque chose qui ne marche pas. Harikinu kisanga kiri kunchika. Harikinu nani gusobanukirwa. Ubwo tugeze 2011, 2012, 2013, 2014. Uzi bintu nakoraga pasa. Veye ale 30. Uyu munsi nago nabikora kuko ninyutse kubikora. Nagira ngo banoragura hariya ndi numbi. Ibi nakoraga tellement ishaka yari ryinshi yo gushaka kubona abana baba impacte. Ubuzima bwa buhinduka bava mu rwego bajya mu rundi. Veye yose amakesha ya tariki 31 ya indi tukora kugira ngo twambuke tutangire umwaka mushya nicaraga mu rusengero gutya iyo byageraga nka saa 9 3h du matin 2h du matin 3h nafataga intebe bagakuraho gatuti guti bakakigizaria nicara umwe nasengera buri mu Kristo wese hafi abantu 300 400 buri muntu wese hari gena rangizaga Harige narangizaga saa 5 z'amanywa. Ubwo abarvuye muri veye saa 10, 4 du matin, bagiye kuryama, babyutse nge ngirimo gusengera abantu mu rusengero. Ibyo byose narabikoraga chakane. Ibyo nabikoze hafi imyaka 7. Chaque le 31 afatinebe 2h 3h du matin. Tumaze gutaha umwaka, twamaze gushima, twumvisha amashimwe, ngafata inebe ngashirana. Bakaza umwe uyu mwaka tubwire uwiteka gukorera iki papa ngewe rwose uyu mwaka ibintu bifunguke ndashaka promotion okay fukama agenda ari wowe oh no twebwe uyu mwaka papa ngenda arambe guseriba uyu mwaka kabisa ubukwe bufunguke fukama I did all of that narabikoze ibyo imyaka 7 nkava mu rusengero saa 4 saa 5 abagiye baryamye babyutse nyenyiri mu rusengero kandi kindi nabikoraga gutyo ubwo umunsi tariki ya mbere yatangiye natangiye amasengesho y'umuganura ndi kukora bira bintu ndi muri fasting ibyo byose byari iki gushaka kubona basi I need to see the life of these people change ndashaka kubona ubuzima bw'aba bantu buva muri rwego rujya mu rundi ndashaka kubona ubuzima ndashaka kubona bakura mu mwuka baguka mu bifatika babatera imbere ndashaka kubona Imana igenda mu buzima bwabo ariko rero byategerezaga umusaruro ngategereza umusaruro ngabona wapi hari ikintu nari gufatisha neza hari ikintu gisa nkaho urabizi kutwara ibintu mu gikapo gipfumutse Usikuni bigenda ushiramo gashiramo yuteruye gutya oh uza kugera imbere ugasanga yuko oh me ibyo nashize mu byose ko atari byo birimo ukaza gusanga oh hari umwenge hari umwobo hanyuma rero uko nagendaga mbibona gutyo kubera umutwaro wo gushaka kubona ubuzima bw'abana buhinduka buzima buvuye ahantu bujya ahandi Rimwe njya mu minsi 40 ndarirambira Imana God something's going wrong hari ikintu kitagenda wamishuriye mwami kuki ibintu bitari kugenda nkuko mirifuza kuki ndi guhinga cyane ngasarura bikeya
kuko ndi gushira mu ingufu nyinshi umusaro kaba mukeya. Imana irambwira nabonye umutima kubera umutwe warufite uyu munsi ndakuganiriza ibyo ari byo. Imana irambaza gutya, mwana wanjye hariya musengera twari tutarabona hacu, ibi wavuze twabibonye 2019, twaguze iwacu 2019, ubwo yari 2016. Imana irambaza ngo hariya musengera na hanyu nari mu minsi 40 nikingiranye indo ndi masengesho y'umwerero w'iminsi 40 nicaye gutya mu cyumweru cya gatatu. Imana irambaza ngo hariya musengera na hanyu ndambwira ngo yanagwa arahaca, none hariya hantu afite nyiraho, ndambwira yego afite nyiraho, none nyiraho gutya atahakorera imirimo, ndavuga none ntabwo akorera imirimo kuko twe twarahakodesheje. Imana iramvuga usubije neza, none mwebwe mwahawe uburenganzira bwo gukorera muri ya nzu cyane, ubuse nyiri inzu ashatse uyu munsi kubavanamo mwavamo, ndambwira ntabwo byashoboka. Imana irambwira usubije neza, none kuki mutavamo, ndambwira no tufite amasezerano twasinanye yo tuvugurura buri myaka itanu buri myaka itanu buri myaka itanu, nuvanga uyu munsi abyutse mu gitondo ngo abasore nango mwavamo, ndambwira ntibishoboka. Imana irambwira usubije neza, arambaza ikindi, uriya munyira hari ahantu musengera iriya nzu mukoreramo amateraniro, abana be baje bakababwira ngo papa wacu yapfuye, twebwe abana turasigaye tuvuze ngo mugomba gusohoka no turashaka gukora indi mishinga muri inzu yacu, mwavamo, nambwira ntibishoboka. Imana irambwira gusubije neza, kubera iki mutavamo, nambwira tuzababwira tubereka amasezerano papa wabo yagize gute yasinanye natwe. Imana irambwira usubije neza, Imana irambwira okay, harya waje ufite umutwaro wiki, urashaka kumenya ikibazo kitari kugenda hariya? Arambwira ngo nicyo kibazo cy'abana bawe benshi bakuri imbere hariya, bamwe barazira amasezerano papa papa bo basinye, n'abandi barazira amasezerano bo ubwabo basinye, nicyo kibazo cy'abana bawe benshi hari, wari ugushyira ibintu hejuru y'amasezerano yandi, niyo mpamvu bitari kujyamo. Naratitiye mu cyumba, naratitiye ndahinda umushitsi, mbwira Imana mana sobanura ibi bintu uvuze neza. Arambwira ngo ibyo nakubazaga ni nako bimeze, ndi kugushushanyira itoro ryawe, bariya bana benshi bakwicaye imbere wifuza kubona batera imbere, wifuza kubona rwose bajyayo, wifuza kubona bavayo, oya ikibazo nuko utazi benshi bari hariya, nkuko wavuze ngo abana buriya nyiranzu nyirinzu yanyu nibaza kubasaba iriya nzu ntabwo mwayitanga. Ni nako bimeze ku buzima bw'abariya bana, bariya bana benshi baziritse ku masezerano babyeyi babo bakoze. Imana irambwira kuko wagize umutwaro w'iterambere ry'aba bana, nabibonye mu mutima wawe, uyu munsi ngo wabasha genda ubohorosa n'abana banjye, and uwo munsi yari nk'ijuru rifungutse. Kuva uwo munsi Imana itangira kunganiriza ku bijyanye no kubohoka ingoyi no kubohoka, negura inyigisho imyaka ibiri kuva 2016 kugeza 2018 nibwo nayigishije bwa mbere. Icyo nashaka kubabwira nuko umubyeyi nyawe agira umutwaro, agira burden, agira umutwaro wo kubana abana bavayo batera imbere, hagira icyo gihinduka kuko yari uyu mwana ejo yaje ambwira ngo iki cyaha cyo kwikinisha kitamusiga, kuko yari uyu mwana atari kuvayo, kuko iki cyaha cyamwizingatiyeho, kubera iki ariko ari imbohe y'iki kifu, kubera iki ariko mereza icyanditso cya Esta murebe. Esta dore Mordekayi uwo niwe wareze Adasa. Adasa niryo ryari izina rya Esta, buriya Esta yitwaga Adasa. Adasa ni mu Kiheburayo, kandi mumenye ngo abangaba bari mu minyago, bari baranyazwe, bari barajyanye ku mwami Ashurusi mu gihe cya Esta, ariko iwabo bavayo bari bafite amazina yabo, ni kimwe n'abariya ba Shadrach Meshach Abednego. Buriya Shadrach Meshach Abednego siyo mazina yabo, na mazina babahere Babylon, ariko bavu iwabo bafite amazina y'Ikiheburayo. Esta nawe yitwaga Adasa, Adasa yari mu rurimi rwabo kavukire.
uwamureraga yari Mordekayi uwo niwe wareze Adasa ariwe Esteri umukobwa wa se wabo kuko yari mfubyi adafite se na nyina kandi uwo mukobwa yari umunyagikundiro afite uburanga se na nyina bamaze gupfa Mordekayi aramujyana amurera nk'umwana we komeza nuko itegeko ry'umwami ritegetse rimaze kwamamara abakobwa benshi bateranizwa kumurwa w'Ishushani barindwa na Egayi Esteri nawe ajyanwa mu nzu yajyanwe yajyanago yijyanye hari uwamujyanye hari uwamwinjijeyo hari umuntu wamenya amakuru aramubwira ngo mwana wanjye umubyeyi n'ukwinjiza mu mugambi w'Imana ku buzima bwawe yafashe Esteri aramujyana n'ukuri mfubyi don't worry feva y'Imana ejuru yawe yakuvanayo namenya amakuru ibwami yo kuba ari kwandika abakobwa umwami arashaka umugeni mwana wanjye ngwino nkujyane ajyanwa mu nzu y'umwami arindwa na Egayi umurinzi w'abakobwa next uwo mukobwa ashimwa na Egayi amugiriraho ubuhake Egayi agira umwete wo kumuha ibyo kumurimbisha amuha imigabane ye n'abaja barindwi abo yari yakwiriye guhabwa bavuye mu nzu y'umwami komeza amutoranya mu bandi amujyana n'abajabe amushira mu nzu y'abagore aheza haruta ahandi hose kandi Esteri nabo yari igeze kuvuga bene wabo cyangwa ubwoko bwe kuko Mordekayi murabona mu buzima bwa Esteri kugira ngo agere ku kimana yari yarateganije murabona umuntu bita Mordekayi ari kugaragara mu buzima bwe buri namwe yose ari kugaragara buri namwe yose ari kugaragara ari kumbwira mwana wanjye kata gutye manuka gutye niba kubaza ubwoko bwawe nugerayo witware gutye ni winjira nuvuga amagambo menshi mukobwa w'uburanga w'imico myiza nagashanuka itonde ifate neza hey, naguhaye uburere bwiza itonde mukobwa wanjye bigenze gutya abandi nibakora gutya wowe nubigenze gutyo ujye ureba gutyo ujye uvuga gutyo ujye wambara gutyo ukitwara gutya murabona mu buzima bwa Esteri kugira ngo yinjire mu mugambi w'Imana murabona umugabo bita Mordekayi ari kugaragara ku buzima bwe umubyeyi nuwo umubyeyi nuwo yafashe umwana aramurera nababwiye ngo ntabwo ari ngombwa kwaguzana kugakiza n'umuntu Imana ikuzana mu buzima bwawe Esteri yarafite se na nyina ariko bari barapfuye ariko Imana izana se wabo amwakira Biblia ivuga ngo amurera nk'umwana we aramufata habamo ikintu cya connection habamo ikintu cy'umubano baracyubaka Esteri na Mordekayi dore nono Esteri yaje kuvamo umwamikazi none Esteri yari kwigeza ibwami gute wakoraga ibwami wari umuzamu ibwami nindi yari Mordekayi yicaraga ku irembo ry'ubwami batangiye recruitment niwe wabimenye batangiye gushaka abakobwa niwe amenye amakuru ataha mu rugo arambwira mwana wanjye ejo uzambare ogaja uyu munsi ufite ye gahunda oh nayo oga wambare harahundi kukujyana uyu munsi tekereza rero Esteri yari kuzana umutwe munini oya nago ndi bujyane nawe atazi uko niryo rembo riri kumujyana he ibwami abantu benshi nicyo kibazo narababwiye ngo abantu benshi barahamagawe urabizi kugira umuhamagaro ni kimwe ariko gusoza umuhamagaro ni kindi umubano umubyeyi n'umwana ni irembo rikwinjiza rikujyana mu kwambikwa rikujyana mu gusoza umugambi w'Imana ku buzima bwawe Mordekayi ni wamujyanye agezeyo anabwira Egayi kuko bakoranaga ibwami bose Mordekayi yarindaga ku irembo Egayi yari murinzi y'ibwami yari imbere yari umugaragu ukomeye imbere Mordekayi amugeza aravuga uyu ni umwana wanjye namushyire kuri list aramwe hey, ni umukobwa wawe ah it's okay safe hey ijambo rya Mordekayi recommendation ye ifungura imiryango kwa Esteri Egayi aramukunda
aramutonesha. Oh my friend, a father, your father is a key. Uzi umubyeyi wawe n'urufunguzo. Hari miryango ishobora kuguki ugakomanga bikanga ugasunika bikanga. Ah, yirwa bafite ababyeyi asana umubyeyi akamushiraria umubyeyi n'urufunguzo kumushira mwire kumushira mu muryango byonyine birafunguka. Reka nagutangaze ikintu utazi. Uzi uko hari abadayimoni bashobora kuva mu muntu gusa gusa habaye autorité parentale. Narabuye na hizo kesi nyinshi. Uyu mukozi Imana akamusengera wapi? Uyu akamusengera wapi? Uyu akamusengera wapi? Uri akamusengera wapi? Uri akamusengera wapi? Bikanga. Hanyuma rimwe rero kubuntu bw'Imana, Imana ikamugirira imbabazi tuwakubitika. Kandi uko babagwe n'abamusengera ahura n'aba vrai, ahura n'aba faux. Agahura n'abazima n'abatari bazima. Baba ni batari bazima bakanamurya. Nono baba zima nabo bakibaza kubira iki bidaciyemo. Uyu muntu amusenge kuko bidaciyemo. Hanyuma kugezigiye aza kwisanga ku mubyeyi. Aho nawe yasobanukirwa iki mubyeyi. Akinjira mu mutaka w'umubyeyi. Maze rero badayimoni bakamenya yuko buriya uyu mwana nabo akiri wenyine. Harundi muntu uri hejuru ye. Hari autorité, hari ubutware, hari zindi bu hari bundi bubasha, hari zindi imbaraga ziri hejuru ye. Umwana ninde? Umwana ninde? Tujye mu mwana. Umwana ninde? Umwana ninde? Ababyeyi bo ejo twabatinzeho. Reka tujye mu mwana. Umwana ninde? Ibingibi rwose murabizi no gusubiramo kuzana umuntu kuri Kristo ntabwo ari byo bihita bimugira umwana. Kuzana umuntu kuri Kristo ntabwo ari byo bihita bimugira umwana mu mana y'uwamuzanye kuri Kristo. Ibyo ni ibintu byumvikana n'ejo twarabivuze. Kuba wanzana kugakiza ntabwo bimpinduye otomatima kuba umwana wawe, no. Parce que son and father ni kindi kintu kirenze uru rwego rwo kuzana umuntu kugakiza. Icyakabiri, kuba umuntu yakwigishwa n'umukozi w'Imana runaka ntabwo ari byo bihita bimugira umwana we mu mana. Kuba umukozi w'Imana yakwigisha umuntu runaka ntabwo bihita bigira uwo muntu wigishijwe n'uwo mukozi w'Imana kuba umwana we, no. Nihereye urugero kubabwira yuko naje kubigisha turi kubana ikimore cyose ariko ntabwo bimpinduye kuba umubyeyi wawe kuko nakwigishije, no. Ubu nahagara guri yavuga ngo ubaye umwana wanjye, singe bakwigishije, singe kwigisha uri umwana wanjye, no. It does not work like that. Ntabwo bikora gutyo. Ça ne fonctionne pas de cette façon là. Non. Ntabwo ariko bigenda. Icya gatatu, kuba umwana mu mana ntabwo bijyanye na gender. Umugabo cyangwa umugore cyangwa se n'imyaka runaka ntabwo ibyo birenze ibyo. Kuko hari impamvu tuvuga ibintu biri kubera iki. Hari aho tugera uri kwigisha ibintu umuntu ufite imyaka 40, 50 mbese kuzamuka akabwira mbo it's okay pastor, ibintu wigishije ni byiza ariko ni by'abari abasoresori, iby'abari abana. Njyewe urabona imyaka yanjye rwose biriya ntabwo biriya ni by'abari abana basimbaguriraga hariya bari n'imbaga. Wabonye turiya twana twagi na dusimbagurika hariya imbere biriya ni byabo. Twebwe urabona imyaka tumaze ku nabyo narahuye nabyo kenshi. Kuba umwana mu mana w'umubyeyi runaka ntabwo bijyanye n'imyaka runaka cyangwa se kuvuga ngo no biriya ni by'abagabo, ibingibi ni by'abagore, cyangwa ni by'abana batoya, cyangwa ni by'abantu. No, ntaho bihuriye n'imyaka, ntaho bihuriye no kuba igitsina gabo cyangwa igitsina gore. Paulo arabivuga mu Galatiya ngo twese twabatije muri Kristo, twabaye umwe muri Kristo. Na mbata na uri mu mudendezo, na mugiriki, na muyahudi, na mugore, na mugabo, nicyo kiriya cyanditse. Ushobora kuba ufite imyaka 60 ukaba umwana mu mana y'umuntu w'Imana ufite imyaka 40.
birashoboka ushobora kuba ufite imyaka 70 50 ukubera umubyeyi mu mana afite 30 ashobora kuba angana n'umwana wawe w'imfura parce que hano nabo ari kibazo cy'imyaka nanubwo ari kibazo cyo kuba ari umugore cyangwa umugabo ni kibazo cyo gusobanukirwa ngo uyu muntu ni umuntu imana yogereje mu buzima bwanjye aze amerekeze amfashe anyinjize mu mugambi w'imana ku buzima bwanjye birenze imyaka birenze ubwenge birenze amashuri birenze ubushobozi it's something spiritual ni kintu cy'umwuka none umwana ninde umwana ninde none ubusobanuro bw'umwana umwana mu mana numuntu wahishuriwe uw'Imana yohereje ku buzima bwe icyo kintu cya mbere mugifate neza kandi mukitondera bitangirana n'ishurirwa ntabwo ari ikintu bagutamika ntabwo ari ikintu bagutamika nakijijwe naje muri ritorero nasanze bita Pastor Daddy nange ninje muri icyo Kigali abaye Daddy wanjye no bitangirana n'ishurirwa C'est une révélation de la personne que tu veux donner ta vie. À qui tu veux confier ta vie. Ni sourire quoi. Ou banza koubi ni sourire quoi. A kemera. Ari amagambo muyitondere ari amagambo yose bagiye bashiramu. Ni sourire quoi. Uimana yohereje hanyuma akemera kumwakira kumwakira niki kumwakira no kumuhesha ububasha from today gwero uyu munsi nguhaye ubwo bubasha bububyeye ku buzima bwanjye nibyo jambo kumwakira no kuvuga ngo namaze gusobanukirwa nabibwiwe n'Imana nabyemejwe n'Imana ko wowe utari pastor gusa utari numwigisha gusa ahubwo uruimana yoyereje mu buzima bwanjye iyo namaze kubisobanukirwa ndakwakira ndakwakira igikorwa cyo kukwakira niki nuko kwemerera ubwo bubasha ninge ugushira muri uwo mwanya nago nawishiramo on s'impose pas dans la vie des gens en tant que père on s'impose pas ça ne fonctionne pas comme ça ntabwo wakwiyemeza ku buzima bw'abantu b'umubyeyi bazabiririmba mu mvugo bazabiririmba mu magambo ariko ça ne va pas fonctionner ntabwo bizakora ikiganza cyawe ntabwo kizagira uburemere bw'umubyeyi parce que nakubwiye ya des esprits qui n'obéissent au père hari myuka yumvira gusa umuntu wicaye mu mwanya w'ububyeyi uzashira icyo kiganza nibizakora impamvu nuko utekereza ko biri automatic no wa mwana nawe agomba kubyemera ejo nababwiye urugero buryo umwana w'umukobwa yaje muri biro yanjye azana agapapuro anjugunyira gutya ngo nakuzane ubutumwa ntambwira ubutumwa zuhagararaho ndafungura ngo ndamubaza buvuye kwande aravuga ngo ni nubwanjye oh okay nuse ko turi kumunyandikiye kubera iki ngo ya urize gusoma ntambwira aho yahagararaho ngo usome mbona gutya yanditse ngo kuva uyu munsi mfashe icyemezo cyo kukwakira gwera uyu munsi kuba mu buzima bwanjye nga papa mbisome namwe oh hagaraho ngwino wicare mukobwa ngi icara shiri munge ngi icara nta kibazo icara ari cara namubwira ibinyibi nindo wabyanditse ngo ni ngewe ngaho akira bisome noneho namagambo yakanwa kawe niba koko ari wo byanditse ariko ndakubwiye ngo kugira ngo asome amagambo yari yanditse rwari urugama mutashobora gutekereza nari ngiye gukererwa gusubira muri kilti ya kabiri kwigisha parce que aho yaraboshwe kuri icyo kintu ikintu kitwa umugabo ikintu kitwa papa ni ikintu cyasize ibikomere mu buzima bwe ku buryo ntabwo yari kwemera kubivuga n'akanwa ke amaze kubyigishwa rero aravuga okay nange rero ngomba nange kwakira uriya muntu w'umubyeyi aravuga ariko ndabiherahe ko kuva mvuka ijambo papa ritarasohoka mu kanwa kanjye abadayimoni baranga ko avuga ijambo papa ndambwira soma
uyu munsi mfashe icyemezo cyo kukwakira nka baranga kwavuga ijambo papa baranga iki umukobwa yereje gukora umunsi niki yari yaje kuvuga ngo burya bwose kuva ndi muri torero narakwitegereje narakubonye narumvishije inyigisho zawe ariko ho bigeze nasobanukiye yuko ntabwo uri mushumba gusa kuri njye urenze kuba umushumba ntabwo uri umwigisha gusa urenze kuba umwigisha hari urundi urwego nifuza kwinjiramo hari ubundi bubasha nifuza kukushyiramo ku buzima bwanjye ijambo kwakira umwana mu mana ni umuntu wabanje kubisobanukirwa kubishyurwa kubiganirizwa kubyerekwa n'Imana kubyemezwa n'Imana niryo iri jambo guhishurirwa iyo byarangiye aho agomba no kumwakira mu mutima we bigomba kwicara this man is my father uyu mugabo n'umubyeyi wanjye kuva uyu munsi byemejwe n'Imana kandi nabyakire mu mutima wanjye hanyuma akaniyemeza kugendera mu ntambwe ze iki kintu cyo kwiyemeza kugendera mu ntambwe ze nacyo mukitondere tufite abana benshi muri isi bita abana b'ababyeyi babo ariko iyo barebye nubabonana n'intambwe z'ababyeyi babo na gato icyo kiratangaje njye ndi umwana wa uriya mukozi w'Imana ni papa wanjye uriya ni umubyeyi wanjye okay iyo ndirimo uri kuvuga reka turebe intambwe zawe turebe n'izuri yakozi huye turebe style de vie yawe turebe style de vie yawe turebe nawe niba bihuye kuba umwana rero ntabwo ari amagambo iyo wemeye kuba umwana w'umuntu runaka iyo wemeye kuba umwana mu mana y'umukozi w'Imana runaka kuko wabyemejwe n'Imana kandi ukabyakira mu mutima wawe ugomba no kumenya yuko ni inshingano yo gutangira kugendera ku ntambwe ze tangira umwigane urebe ibyo akora ubikore ibizima ibyo akwinspiraho take it byabina kwinspira tangira ubigemo tangira ubigenderemo tangira ubyubakireho nibisigara amagambo gusa dadi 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 mami dadi mami dadi nicyo kiri kwicyitorero turavuga ibintu tutabamo turavuga ibintu tutakora niyo mpamvu nta mbaraga z'ibi bintu ziri kugaragara mu itorero nyuma yo kubigenderamo no kumubera umugaragu mwizerwa iri jambo kumubera umugaragu mwizerwa ni ukuvuga ngo kwiyemeza gutangira kumukorera iyo wiyemeje kuba umwana w'umukozi w'Imana runaka umenye ngo ni n'inshingano gutangira kumukorera Bibiliya ivuga ngo Elisa asiga ibyo bintu amaze gusezera ababyeyi be ngo aramukurikira atangira kumukorera muzahani kuni bavuga kuri Elisa Yozafati ajyana na Akabu ku rugamba bageze ku rugamba rero Yozafati kuko we yavaga mu Buyuda Akabu ari Israel Yozafati kubera ko bo bari bakiri mu mana bari aba Israel bo bari bamaze guta imana ndizera ko murabizi ko byageze aho ubwami bucikamo kabiri murabasomba bibiliya nagira ngo ndikuvuganamo kuko nago najya mu madetails zose tubivemo byageze abantu ubwami bucikamo kabiri haba ubwami bw'Ubuyuda n'ubwami bwa Israel byacikiye ku muhungu wa Salomon bita Rubwamu amaze kwima ingoma nyuma ya se ubwami bucikamo kabiri havuka Ubuyuda havuka na Israel so rero Yozafati yari umwami wa Ubuyuda hanyuma akaba kaba umwami wa Israel baterwa n'umwanzi hanyuma akaba saba Yozafati ko aza kumutabara bajyane bagiye kugenda Yozafati aza mahame bagenderamo bo bakiri bari bakiri mu mahame aramubwira ariko ntabwo tujya tupfa kujya kwishora mu bintu gutya nta muhanuzi mufite hano tumugisha inama tumubaze ese uru rugamba tugiye kujyamo bizacamo uru rugamba tuzanesha urugamba bizaduhira cyangwa se bizatumerera nabi bizatugendekera nabi umva kuna abantu basubije ngo hari uwo tuzi
wagendanaga na Eliya yakarabyaga intoki za Eliya nanuko bavuze izina rye nshuti umva ati urumva titre bamuhaye hari umuhanuzi tuzi wagendanaga na Eliya niwe wamukoreraga niwe wari servant yaramwozaga intoki iyo Eliya yashakaga kurya niwe wazanaga amazi akamusuka ku ntoki kugira ngo arye kuba umwana mumana nukubanza guhishurirwa uwo muntu kubera yuko nababwiye ngo iyo wahaye umuntu ububasha kuba umubyeyi ku buzima bwawe umenye ngo buriya wishize mu kintu et tu dois être conséquent. Cyamangwa itorero rigasobanukirwa ibintu cyamangwa itorero rigasobanukirwa ibintu kuko ibintu nibyo biri kutuzanira ibibazo byinshi. Agomba guhishurirwa hano iri jambo narisesenguye ni ukwemezwa n'Imana ni ukubishishoza akitegereza agatekereza agategereza sinzi nimba ayo magambo wayumvishije akitegereza agatekereza akanategereza ce n'est pas une décision qu'on prend à la hâte non. Ce n'est pas que tu rencontres un serviteur de Dieu qui prêche bien, tu dis celui-là, à partir de aujourd'hui, devient mon père. Non, ça ne se passe pas comme ça. Kuko abonye umukozi imana yakoze bitangaza yahagurukije ibintu amabati yagurutse navuga uri abaye mubyeyi wange nako ariko bigenda. Tekereza, shishoza, tegereza, unitegereze mbere yo gufata uwo mwanzuro. Ariko ni wiyemeza kuko wabyemejwe. Unemere kumwakira nyuma yo kumwakira mu mutima wawe utangira ugendere mu ntambwezi hanyuma utangira umukorere ukora ibi bintu nababwiye niwe mwana ibindi byose ni amagambo ukora ibi bintu nababwiye nibwo umwana ngiye kujya mu byanditswe murabibona utazagirwira ngo buriya na magambo nagiye mfinda navuzanye ndagiye mu byanditswe ndi ndesha kwinjira mu byanditswe. Na shaka kubanza ubone concept ibintu. Tujye mu cyanditswe cya mbere. Abakorinto ba mbere gice cya kane murongo wa 17. Dore. Nicyo gitumye mbatumaho Timoteo. Uyu ni Paulo ari kubwira abakorinto ngo ngiye kubohereza Timoteo, c'est-à-dire je voudrais bien venir vers vous, mais je suis occupé. J'ai beaucoup de charges. Par conséquent, je prends la décision de vous envoyer l'un de mes enfants, l'un de mes fils. Na kifuje kubana namwe ariko inshingano zimbanye nyinshi. Ariko icyagombaga gukorwa nago kijye gupfa. Ngiye kubohereza kubatumaho, ngiye kubohereza umwana wanjye Timoteo. Nono turebe ikigaragaza ko Timoteo ari umwana we. Dushingiye kuri ya definition abahaye. Umwana wanjye nkunda ukiranuka irija mu mwana wanjye nkunda barivuze kuri Kristo nawe uyu ni umwana wanjye nkunda kandi ngira gute nishimira umwana wanjye nkunda ukiranuka ukiranukira umwami wacu kugeza hano ntago biraba grave ntago biraba grave none ndashaka kukwereka ce qui prouve réellement ikigaragaza koko Timoteo ari umwana wa Paulo na magambo yongeyeho nono azabibutsa inzira zanjye muri Kristo c'est-à-dire uyu mupeti agendera mu ntambwe zanjye arazizi nago na magambo mbohereje umwana wanjye nizera kandi mama bwe ngo ni umwana wanjye nuko ndamuzi ntago aje kuvuga ibye agiye kubibutsa inzira zanjye. Il connaît mon message, il connaît ma doctrine, il connaît ma pensée. Azinzira zanjye mu mwami. Oh wowe uyita umwana Yesu zi intambwe z'umubyeyi wawe inzira zirazizi
cyangwa ni daddy daddy mami mami daddy mami mami daddy daddy mami n'indirimbo birenze ibyo azinzira aje kubibutsa inzira zanjye ni ukuvuga mu yandi magambo ntago abazanye ubutumwa bwe azanye ubutumwa bwanjye kuko yaramize nkuko ni dore kuna yongeyeho azabibutsa inzira zanjye muri Kristo nkuko nigisha hose mu materaniro yose ubu koko mpagurukije umuntu umwe hano wibwira ko ari umwana muri inzu nakubaza inyigisho zingahe ufite z'umubyeyi wawe wabara zingahe nareba muri telefone yawe gusa telefone yawe ngaguha zana telefone harya uri umwana w'inzu uriya mushumba n'umubyeyi wawe zana telefone yawe turebe inyigisho ndebe inyigisho ufite mwariya z'umubyeyi wawe utunze n'izingahe iz'umubyeyi wawe wumvishije ufite Être enfant, être fils, c'est aussi une responsabilité de la même manière que être père est une. Il m'a vu bien nous trouver des dobia, il m'a vu nous trouver des phobia, il m'a vu nous trouver des sigumanda. Comment est-ce que na baba bien, na kubazi kwa responsabilité, na baba na bon, na kubazi kwa responsabilité. Non, bosse, barigu shaka ni nyungugus. Umwana akavuga ngo reka ncomeke kuri umukozi w'Imana kuko hari ikintu mubona amushaka kumuvanaho we akaza kubwa inyungu n'umubyeyi nawe afashe wa muntu kuba umwana kuko hari ikintu ashaka kumushikuraho and then finalement nous faisons des bêtises turukukora amafuti Timothée pour cela je vous ai envoyé Timothée qui est mon enfant bien-aimé fidèle dans le Seigneur Il vous rappellera quelles sont mes voies en Christ. Quelle est la manière dont j'enseigne. Il connaît ma manière d'enseigner. Ntago navuga consécration kavuga grâce ukavuga rumwana wanje. Non. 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 Ese kuri umwana uzi doctrine y'umubyeyi wawe. Warayitsayemo wigenderamo doctrine ye. Je ne vous gagne divorce n'a guéri mais oui, vous gagnez au rabon à barakabia. Et tu as bien regardé ça qu'on a go turukumwe. Nous go abouiri mbadadi mugito nonani mugoro bana sasita zéro. Nous sommes pas ensemble dans ce côté là. Wowisha kakubumana, wowitumana, wowurumana. Voici la responsabilité Yahweh. Kumenya inzira z'umubyeyi wawe kuzigenderamo Timoteo umwana wanjye azuburyo nigisha arabizi nukuvuga ngo amahame yanjye arayazi uburyo nigisha arabuzi imyemerere yanjye arabizi nagwaza kubigisha ibindi bitandukanye n'ibyanjye azi yuko doctrine yanjye nugupfa kubwawe kugira ngo utange ubuzima ntabwo aza kubabwira ngo no bira nibikabyo ibyo kwiriza ubusa buri munsi babica ubusa babica buri munsi azi inzira zanjye mu mwami azi doctrine yanjye azi imyemerere yanjye azi amahame yanjye azi uburyo mbigenza arabizi niyo mpamvu nanjye mfite ikizere ko mbohereje umwana wanjye kandi nkunda nizera wabonye impamvu babongeye mu biriya bintu ariya matribi bamuhaye Munda nizera. C'est à cause de cela. Il connaît ma manière d'agir et de faire et d'enseigner. Il m'a maîtrisé. Oh, ndasenga ngo itoro risobanuke ibi bintu. Ndasenga si l'église peut comprendre ces choses. Turaba dukije ibintu byinshi. Itoro rirugufa kubera yuko tufite ababyeyi batari ababyeyi batanazi n'icyo ari cyo kuba ababyeyi itoro rimwe abantu bita abana batazi icyo ari cyo kuba umwana n'icyo bisaba kuba umwana tugasanga rero turukuvuga ngo church family abana n'ababyeyi kandi ari ibintu byiraho bipfuye bihengamye ikindi cyanditse zane ikindi cyanditse Come on, my friend, tugende.
tugende zambuka. No. Oh. Ibiranga umwana nyawe. Ibiranga umwana nyawe. Twasobanukiye umwana, mwana bibonye. None turebe bimuranga. Ibimuranga ni iki? Umwana nyawe mu mana asa n'umubyeyi we, akora nk'umubyeyi we. Wowe ushaka kuba umwana, wowe wita umwana, nawe waje gusobanukirwa icyari cy'umwana nibi. Umwana nyawe mu mana, twavuze ijambo nyawe nuvuga ngo authentique, apana photocopy, original. Umwana authentique asa n'umubyeyi we. Il doit y avoir des similitudes. Similitudes ni ugomba kubona hari des traits, hari des traits. Had the tree. Ubungu bufasha maraso yange ugafata na maraso ya papa wange. Byakugaragariza yuko rwose ari papa wange. Kubera yuko hari ibintu biri mu maraso yange no mu maraso bigaragaza yuko ari papa wange. Donc nago aba papa mwana wa muntu runaka ni hagaragara isano. Hagomba gusanisha, hari ikintu cyo gusanisha. Umwana nyawe mu mana asa n'umubyeyi we, akora nk'iby'umubyeyi we. Ntabwo waba uvuga ngo uri umwana w'umuntu runaka nitukubonemo de tre, nitukubonemo ibintu bigusanisha nawe. Ntibishoboka. Tujye mu cyanditse. Ibyanditse bijyanye n'ingingo. Yohana igice cya 14 umurongo wa 9. Yesu aramubaza, aramusubiza ati, nabanye namwe iminsi ingana icyo, kandi ni wari wamenya Filipo? Umbonye ababonye data, c'est-à-dire njyewe aho mpagaze ntanga ishusho ya data, ngaragaza data aho mpagaze. Kubera ko umwana asa na se, utabonye umubyeyi amubonera mu mwana. Wasobanukiwe none impamvu Sawuli yabaje Dawidi ngo uruwandisha? Ubu butwari ndashaka kumenya aho bukomora. Ndashaka kumenya ubu bushizi bw'amanga wica iki kintu cyo ubu butwari wa mwana ujye guhangana Goliath pe uramwishe neza neza wa mwana uri mwene uriwandisha. C'est-à-dire yashakaga kumenya aho uyu mwana komo avana bya bintu. Parce que ubonye umwana atanga ishusho ya se. Ariko agomba kuba umwana authentique. Niwe ushobora gutanga ishusho ya se gusa. Zamuka, ikindi cyanditse. Abakorinto ba mbere igice cya 16, murongo wa 10. Niba Timoteo azaza, muzamwemere kugira ngo abane namwe adatinya. Paulo nanone ari kubwira Abakorinto nanone. Arababwira ngo ngiye kubohereza Timoteo, ariko ndabasaba mumwakirane urugwiro, mumwakirane umunezero, mumutinyure, mumwikaze rwiza, kugira ngo atakomeza kuba hagati yanyu asa nk'ari gutinya. Mumutinyure, mumwakire neza, mumuhe rwose yisanzure, yumve ahawe ikaze. Amagambo akomeje niyo akomeye cyane. Kuko akora umurimo w'umwami wacu. Eh? Ko mutamfasha gusoma kariya kanuzi? Oh, sindakumva. Impamvu mumboyereje nuko ndamwizeye azanye ubutumwa bwanjye, akora umurimo w'Imana nkanjye. Umwana asa na se, umwana agomba gutanga ishusho ya se.
aho se atageze iyo wumvisha umwana uri authentique umenya ngo namumvishije umwana uri authentique aho se atageze iyo ahageze uzise wavuga ngo this man uyu n'umwana uva mu ishuri rye wa mukozi w'Imana Yesu sanande nanye ngo baze cyo kibazo uruwande usanande singusaba kumusubiza nzabirebera ku bikorwa byawe zamenye ishuri turukamo nzabimenya ntabwo ukeneye kumbwira nzakureba gusa mwitegereze nkukurikirane nzamenye ishuri turukamo nzavuga uyu nguyu ni wa ekole wa runaka ce frère il vient de l'école de cet homme de Dieu ce frère lui la façon dont je le vois non celui-ci est de l'école de l'apôtre Masasu je vois parce que namubonye hari bintu nabonye tu yabimbwiye c'est comme ça que ça devait être nous konguko byakagombe kumera nokuvuga ngo umwana uramwitegereza ukareba akagwa ishusho yase Mwakire Timoteo ndamubohereje n'umwana wanje nizera azakora umurimo w'Imana nkanje Nukuvuga ngo ni mu mwakira muzabona ishusho yange muri we Ikindi cyanduke Timoteo akabiri katatu cumi Ariko woweho wakurikije neza inyigisho zanje ingeso zanje Ariko biriya bintu wabibonye ariko He Paulo nono arikubwira Timoteo my son iyo nakurebye antuka wowe uri authentique nono ni papa arikubwira umwana we nago ari abantu bamubonye nago ari abantu bitegereze Timoteo baravuga ngo n'umwana wa Paulo nono Paulo wenyine ari kumuhamiriza Paulo ari gutanga ubuhamya ari kushiga ari gukomeza umwana we arikubwira ngo Timoteo umwana wanje wowe iyo nakurebye mu bana bose nabyaye Mubana bose natoje mubana bose naherekeje mu mana mubana bose nareze mu mana Timoteo yena kurebye wowe ho wakurikije neza inyigisho zanje ningeso zanje aha rero ne nababwiraga ngo ikintu cyo bubyeyi ni kiri très dangereux parce que wa muna kwanduza ningeso ze ingeso ze arazi kwanduza yufite umubyeyi musambani wikanga wabaye musambani utabizi ikintu byaje Nikintu cyumuka kitambuka gato umwana n'umubyeyi. C'est là où c'est très dangereux ces choses. Bitagomba gufatwa gutya kubifata gusanga nk'ibintu by'imikino. No. Ese murabizi uko Elisha amaze guhabwa umwitero, amaze kukubita Yorodani arambuka, abana babahanuzi baramure bavuze iki? Baramwikubisa imbere baravuga ngo umuka wa Eliya Umuriho niba Eliya yari umusambani wa muka busambani umuriho niba Eliya yari umukiranutsi wa muka gukiranuka umuriho Bana bimana si l'église saisit ces choses tukabikora neza oh iwacho hari abavuga ngo amata babyaye amavuta biba byaryoshye kurushaho nono tukavuduka ariko rero bitumvishwe neza yo Timoteo wafashe inyigisho zange nago wafashe inyigisho gusa wafashe n'ingeso umwana nyawe afata inyigisho z'umubyeyi we Esho bundarano narimo kwigisha mu minsi ishize mu giterane umubyeyi wanjye yari anicaye imbere mwibutsa inyigisho yigishije kendana mwibutsa inyigisho nk'ebyiri yigishije kendana gihumbi kimwe magana kenda na mirongo ikenda na yari yicaye gutya imbere yanjye ndambwira iriya nyigisho n'uyu munsi niramvamo it was boom Wafashe inyigisho zanjye ariko ntabwo ari inyigisho ingeso. Uziko Bibiliya ivuga ngo nimukazibeshe inshuti mbi zonona ingeso nziza. Ni ukuvuga ngo ukugendana n'umuntu ufite ingeso mbi wikanga bitange kugufata n'umenye kuntu bigenda.
parce que ni principe spirituel ngiyewe yonayi suzu mnyita principe d'environnement au Congo nizina nadi haye yo principe iryo hamena ryise principe ya environnement yufasha amazi ukayashira muri frigo arakonja icyatumye akonja nukubera environnement wayishizemo uyavanye muri frigo ari barafu ukayishira mu safuria ugacana irahinduka amazi atemba iyo wacanye cyane aratumbuka umuka kubera iki na amazi ariko agenda hindura state agenda hindura eta bitingiye kuri environnement washizemo ayo mazi iyo ni principe y'umuka ninako bigenda ubuzima bw'umuntu nabwo bufata ishusho yaho umushize wafashe inyigisho zange ariko wafashe n'ingeso zange sibyo gusa n'imigambi no kwizera no kwiyumanganya n'urukundo no kwihangana Timoteo uri authentique yo nakurebye Timoteo uri umwana wanjye authentique parce que ndabona ukuntu wihangana antuka wabonye ukuntu nihangaye mwana wanjye warabifashe wabonye buryo nanyuze mu bihe bikomeye buryo nabyitwaye nanjye ndi kukubona ariko gwitwara mwana wanjye komerezaho nago wafashe inyigisho gusa ni wafashe ingeso zanjye wafashe n'imyitwarire yanjye uburyo nitwara uburyo ngenda wafashe imico yanjye n'imifatire yanjye uri authentique uri umwana nyawe ikindi cyanditse aba Filipi 2:19 niringiye mu mwami Yesu tuzaba tumaho Timoteo ari kubwira none itoroje aba Filipi il parle maintenant à l'église de Philippe ari kubabwira gutya kusaba tumao Timoteo vuba kugira ngo nange nshitse umutima hamwe maze kumenya ibyanyu simfite undi duhuje umutima kari akantu we nono kari très dangereux we Timoteo we yo mwitegereje twahuje umutima tumeze gutya do ahumbonye ububonye Timoteo ahubonye Timoteo ubumbonye ari kubwira ba Filipi simfitundi nabohereza ngiye kubohereza Timoteo kuko niwe nizeye simfitundi simfite undi duhuje umutima nkawe uzita kubyanyu byukuri uzi icyo bivuze dusangiye umutwaro ngiye na Timoteo dusangiye umutwaro arazwa ishinga nibyo nibindazishi do Timoteo ashobora kumenya umutima ngiye ko mbabaye telma yuko twarinjiranye Timoteo aranzi iyo mbabaye amenya ko mbabaye iyo nezero amenya ko nezero niyo mpamvu anirinda ibishobora kumbabaza kukwaza umutima wanjye azi umutwaro wanjye azi ko ngenda na wundi fite twahuje umutima niwe mwana nyawe ese koko uri umwana nyawe umubyeyi wawe ntacyo bitwaye niba ari byagusize uyu munsi wakwemeye wakwiyemeza kubera yuko umuntu azira ibyo ataramenye ariko iyo wamenye ukanabizira none wamaze kumenya ahubwo ubwo ngo n'ubupfafa none ese koko wirebye uri umwana w'umubyeyi wawe est-ce que vraiment tu peux représenter ton père est-ce que ton père peut vraiment dire cet enfant peut me représenter je n'ai pas le temps je t'envoie me représenter mon fils va tu fita bana benshi mu matoro bamabandi Nuko nanone tufite nababyeyi benshi mu matorero bamabandi. Umuntu akavuga ari umwana wawe nta nyigisho za wazi nkuko mwagiye mubibona nta nyigisho za wazi nta mico ya wazi nta nzira za wazi ntabwo yito rien we gusazi uko ni daddy mami ay bonjour daddy bonjour mami bonjour daddy bonjour mami oh ya iyo ni ndirimbo muve mu ndirimbo Muve mu ndirimbo tujye mu byumuka. Muve mu ndirimbo tujye mu buzima.
muve mu ndirimbo tujye mu bintu biri pratique. Hara hada babishyira mu bikabyo. Kuba umwana n'ibindi. Menya umutima w'umubyeyi wawe, gira umutwaro akira. Umutwaro afite uhekane nawe, gira wa mutwaro, menya umutima we. Niki kiri kuraza inshinga umubyeyi wanjye muri imisi? Ese ni kiye kibazo? Ni kiye kibazo ariko? Nibiri abyuma bitari gukora neza? Ejo bundi service yarahagaze mbona umubyeyi kabisa arababaye. Ariko nakora gute kugira ngo uriya mutwaro muhurure? Nakora gute muhurure uriya mutwaro? Menya umutwaro w'umubyeyi wa, menya umutima we. Icyakabiri turangize. Sinabuye ko dusenga. Uyangane turasenga. Umwana nyawe mu mana akorera umubyeyi we akanaharanira inyungu z'umubyeyi we. Umwana nyawe mu mana akorera umubyeyi we agaharanira inyungu z'umubyeyi we. Tu ne peux pas être un enfant authentique et que tu ne sers pas ton père. Ça n'existe pas. Nago wabu mwana nyawe mumana ubure gukorera uwo wita umubyeyi wawe mumana. Umwana nyawe mumana akorera umubyeyi we. Aharanira inyungu z'umubyeyi we, les intérêts de son père. Il protège les intérêts de son père. Il combat pour les intérêts de son père. Il combat pour ça. Il fait des guerres pour son père. Umwana nyawe mumana akorera umubyeyi we akarahanarira araharanira araharanira rwose inyungu z'umubyeyi we. Ariko muzimamvu Yesu yakubisa abantu munzu y'Imana. Murabizi? Ça c'est un enfant authentique. Yafashe inkoni yageze munzu. Uzikuntu yavuze mwahinduye inzu ya data kuba inzu y'ubucuruzi. Ngo inzu ya data izitwa inzu y'amasengesho. Umwana haranira inyungu za se. Yaje asanga abantu barahindura urusengero kuba ahantu ho gucuruza, aravuga ngo iki ngwiki inzu ya data ibaye isoko. Sha ndabereka izi nyana z'imbwa ndazere. Arafata inkoni kubita sora hanze. Umwana nyawe akorera se, akaharanira inyungu za se. Nono ikindi kitarimo hariya naguhanga bonus, iyo ni nyongezo. Ukorera se neza aba yikorera we ubwe. Ukorera se neza imbere aza gusobanukirwa ko burya narikoreraga. Umwana nyawe mu mana akorera umubyeyi we agaharanira inyungu z'umubyeyi we. Tujye mu byanditse tusoze. Hano ni cyanditse kimwe gusa ndifuza ko mukitondera. Ni iki gusa? Dore ibintu birimo. Mugire wa mutima wari muri Kristo Yesu,
uwo nubwo yabanje kugira kamero k'Imana ni yatekereje ko ari ikintu ari guhanya n'Imana ari ikintu cyo kugonderwa nago yashakaga izina rye nago yashakaga success ye nago yashakaga ibitugu bye bigiye no nago byariyo Yesu yashakaga Paulo ari kwandikira Filipo arabwira ngo mwagiye mutekereza nka Yesu ariko mwagiye mugira umutima Yesu arafite ko ari ayatubera urugero rw'izara yari umwana wa se dore kuntu yitwaye nago yashakaga izina rye nago yashakaga ikintu cyo guhanya n'Imana ari ikintu cyo kugundira ajya kanga abantu no dore kuntu umwana Paulo ari kubabwira ngo dore kuntu umwana muzima nyawe yitwara mwagiye mwigana Yesu ariko ngo mwigane Yesu aho kugundira kuhanya n'Imana abigira izina abigire iturufu yo kwiratana yo kuzamura ibitugu dore icyo yakoze ahubwo yisiga ubusa ajyana kamero kumugara guwimbata hari ijambo navuze kare muri definition mvuga ngo iyo amaze kumwakira agomba kugendera mu nzira ze hanyuma akiyemeza kumukorera nk'umugaragu mwizerwa dore aho nabikuye rero naha Yesu nawe yahindutse umugaragu w'imbata kubw'imugambi na gahunda ya se so rero kuvuga ngo umwana akorera se nk'umugaragu w'imba nk'umugaragu mwizerwa nabo ari gitutsi iyo bakubwiye ngo umugaragu nabo ari gitutsi nabo ari gitutsi mwisi yumuka it's a value it's something valuable nikintu gifite valeur nikintu kiri precieux mwisi yumuka nuko twebe tubifata mu myumvire ya societe yacu tukumva bavuze ngo mbaye umugaragu ngiye numba mbo umugaragu ngiyewe umugaragu we cha Yesu nawe yahindutse umugaragu kubwo umugambi wa se umugambi wa se yari kubona abantu barokoka abantu bakizwa abantu bacungurwa ariko umugambi umwana we yarawukoreye umwana aharanira inyungu za se umwana akorera se umwana aharanira iyerekwa rya se ko risohora Yesu yaremeye aravuga ngo ngiyewe data ndaje unyohereze data aramubwira agenda araza yiyambura ubumana yiyambura ikintu cyo kwitwa imana yiyambura ikintu cyo kuhanya n'imana arakiyambura aravuga tugende niba no kuba imbwa nzabimbwa ariko umugambi wa data usohore niba bagenze bazanseka banseke niyo bankubana zero nibo bancisha mu murongo nagaragara ko ntacyo maze ndaho ngaho ndubusa nacyo umugambi wa data ugerweho dore Yesu mugire wa mutima wari muri Kristo Yesu yaharaniye inyungu zase we ntabwo yaziharaniye gusa yagezeho aranayipfira apfira inyungu zase kandi inyungu ya se yari kubona abantu bakizwa abantu barokoka abantu bacungurwa yeme arabipfira agira ishusho y'umuntu kandi amaze kuboneka afite ishusho y'umuntu yicisha bugufi ntabwo ushobora kuba umugaragu wa so uba umugaragu umubyeyi wawe utafite guca bugufi orgeyirica abantu ubwibone burisha abantu ubwibone impamvu abantu batari gushobora gukorera ababyeyi babo ni ukubwibone ubwibone burabafite ibitugu biri gutya njyewe rwose njyewe ntabwo biriya ntabwo bikora njyewe biriya nibyo bari abana bato bari abana twebwe no bishoboka njyewe umuntu umugabo nkanjye Nenge kwe nundi mugabo mbwira icyo gukorwa nundi mugabo jeho nibishoboka jeho rwose bari abana bari bo bajye babwira twe turakuze twe turi abantu bi naguze ibintu by'umwuka niyo mpamvu uri kuvuga gutyo haguze ibintu by'umwuka umugabo bita Nikodemu yaje kureba Yesu nijoro imyaka ya Nikodemu nagira ngo yarabyaye Yesu kabiri ariko aza mu ijoro aramubwira mwarimu aramubwira ngo mwami namenye ko wavuye ku mana kuko na wakora ibi bintu bene ibi bintu atavuye ku mana Nikodemu umukuru w'amategeko il a reconnu la seigneurie de Christ ntabwo ari ikibazo cy'imyaka shuti ni ikibazo cyo guhishururwa uko uhagaze imbere uwo ari we aramubwira ngo nabwira gute kugira ngo ninjire mu bwami bw'imana nakira gute wamwishurira ariko nubwo ubona nari nize teoloji
nugubona ndu munyamategeko banyita munyamategeko w'idini ariko wapi wa mwana ibintu zanye birakase nabyitegereje nafashe umwanya kubitegereza nasanze ufite ibintu bikaze wa mwana we wambwiye ariko kugira ngo ninjire mu bwangwa nangoriki yaje kumureba nijoro afata imyaka yashira hasi afata teolojie n'ubumenyi bwe ashira hasi afata izina yari afite muri sosiyete ashira hasi aza gushaka inzira y'ubwami benshi rero kibazo bari kubura kwinjira mu mugambi w'Imana Imana yabaremere kubera ubwibone ubwibone gusa ubwibone Yesu yicishije bugufi aranaganduka niyanga no gupfa iri jambo gupfa rero yo muri icace niryo gusa gupfa abana bacu barabizi yo tuvuze gupfa Jean 12, 24, uraize. Jean 12, 24. Yohana 10 na kabiri. Makome na kabiri. Uraize. Ugomba kuyizi ni buru mwana wa. Ugomba kumenye nyigisho z'umubyeyi wawe. Iyo kabuto. Kishaka. Kaguye. Nigafe kasigarako ariko gapfuye kabyari zindi umwana w'imandete ben iyo mirongo agomba kuba yarabimize uvuga Jean 12 24 takumva ibintu biratogose muri we habana buru rugo ari mirongo umwana tantiku uvuga ba Roma 12 akagubira umurongo wa mbere n'uwa kabiri utararangiza akagubwira ngo ndabinginze kubw'imbabazi z'Imana mutange imibiri yanyu ngibitambo bizima byera bishimwa n'Imana niko kwikorera kwanyu gukwiriye nge nyamura n'abantu benshi nge n'umwana yarasi nge n'umwana wa Apotre Masasu nga mureba OK. Icara tuganire basi. Tukaganira ngacishamo agacishamo. Ngavuma hapi habikora pite. Pite sana pite habipite. Network ayiko. Habiko. Ibintu byimuka ni bibesha pastor ni bibesha. Ntabwo abishushanya. Iyo kintu gihari kirahari, iyo kidahari ni gihari. Niwe wagira gutyo kabififika. Oya ni gihari ni gihari. Data rangunda kuko ntango ubuzima bwanje kugira ngo usubirane kandi nago abunyaka mbikora kubushake Iki kintu cyo gupfa abana nyabo aha baba babizi gupfa kugira ngo utange ubuzima ese koko uri umwana w'umubyeyi wawe ndashaka dusenga twarangije ese koko uri umwana w'umubyeyi ese ko wasobanukiye umubyeyi ko wasobanukiye umwana ese koko amaherezo na yahe Izi nyigisho zaje gusa kugira ngo zikuryoshe zitambuke. Ese haraho wibonye. Haraho wigaye. Haraho wamaze kwisuzuma. Hari ibyo ugomba gukosora. Hari ibyo utarubizi wamenye none ushaka kushyira mu bikorwa. Ese hari ibyo warusanze ukora ariko bitari binoze wifuza kunoza. Ese kiciro urimo ni kihe? Ese nyuma yo kumva ibiri buravuga ngo biriya bintu rwose byose nacyo bimbwiye ngewe. Nacyo ni kindi kiciro. Wari mukiye kiciro ariko ndagusaba uyu mugoroba umuka wera yakora umurimo mu buzima bwawe ijambo ni mara tubwira muri Malaki ngo mbere y'umunsi mukuru nsohereza Eliya
azaza gufata imitima y'abana bihuze n'ababyeyi n'imitima y'ababyeyi ihure n'abana umwuka were yabikora uyu mugoroba yagucumbika ku mutima w'umubyeyi si kubwa amaboko si kubwa imbaraga ni kubwa umwuka wera si kubwa amaboko si kubwa imbaraga ni kubwa umwuka wera ariko uyu mugoroba wamufungukira ukambwira ngo koro murimo muringi nasobanukiyeho byapfiraga narizi ko ndi umwana nyawe nyamara nasanze ndi umwana ariko sindaba umwana nyawe ariko ndabyifuza ndabishaka biriya bintu umukozi w'Imana yavuze ndabishaka ndashaka ko biba buzima bwanjye nibiba amagambo nibiba indirimbo ndashaka kuba umwana ndashaka gutemba mu mwuka w'abana ndashaka kugendera mu ntambwe z'abana ndashaka kuba buzima bw'abana nyabo byakubaho uyu mugoroba byakubaho uyu mugoroba kandi si kubwa amaboko si kubwa imbaraga ni kubwa umwuka wera mwuka w'abana wakuzaho abantu bararebye Elisha baravuga ngo umwuka wa Eliya umuriho uyu ni umwana authentique wa Eliya kubera ko umwuka wa Eliya turamubonyeho hari icyo umwuka wera yakoreye umugoro mumufungukiye ndashaka gusenga n'abafite inyota ndashaka kuborogana n'abantu bavuga ngo ndarambiwe nyuma yo kumva ibi bintu hari ikigomba gukoreka mu buzima bwanjye niba nawe uri muri icyo kiciro ushaka gusengana nanjye nagusaba gusubumbura akanwa kawe tangira uvugane n'Imana wahagarara wapfukama wagendagenda tangira uvugane n'Imana umwuka w'Imana ari hano umwuka wera ari hano oh arifuza kubikora mu buryo buri super surnaturel arifuza kubikora tangira usenge wagendagenda wahagara wapfukama ukaza muri biganza byawe wagira gute ariko icyo nshaka gusatakira Uwiteka vugana nayo ari hano vugana n'Uwiteka bwira umwuka wera ndaje mugoroba le prashata la mandele riaka parandele aboshata reba katakatakatakate riamangana mashekete tangirusenge temba mbere Uwiteka temba mu masengesho temba fungura umutima wawe rekura umutima w'umwuka w'Imana kore reba shekete mamraka la mashakatakate eakatakapakateketekete ea paranda la boshakatakate riakatakatakatikiti ea ba riabashaka parandele riaka paranda la kateketekete ea makatikitikitikiti ea ba yeka paranda la bashi Yakatala Mashukutu Kubakate, Rabra Kaparanda Lashete, Yaba Baba Baba Baba, Yakatakatakatakatakate, Yakapakati Kibakatakate, Labra Shakate, Yakatala Mashikete, Yaba Baba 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 Baba, Yakatiki Bakatakate, Evakatakate, Kibakatakate, Abana Barimurins was Zamura Majui, to Sengi Mana, to Hamagari Mana, to Tabazi Mana, Yaba Shakate, Yaba Shakataka Bakate. Mambra palanda libu yakatala mashikiti kiti kiti ya ba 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 yakatukutuku bakatakati yakataka pakati kiti kiti yakatala mashikiti kibakati ya ba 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 ya bakataka takati yakataka pakati kiti ya bra kafarandi libu yakatala mabri kiti kibakati ya bakatakati kiti kiti ya ba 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 yakiti kibakatakati mukawimana mukawanata mukawera Genda, Yabasakati, Ribasikiti, Rabasata, Ribasakati, Rabasakati, Rabakatikiti, Rabrakataka Bakati, Yaba Baba Baba Baba, Yakataka Bakatikiti, Mambrasata, Ribasikiti, Riabakatakati, Makatibikiti, Rabakatakati, Riakataka Bakati, Riabakatukutu, Rabakatakati, Ayakatakatakati, Mambra Shata, Mambra Katikiti, Mambra Kataka Bakati, Riaba Shukutukutu, Makuria Falandelibu, Mandala Karaba Shakatakati, Eaba Baba,
Sega, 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 Rabashata, Riabakati, Riabakatakati, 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 Raparabashikiti, Lavrakatakati, Mambrakatalama Shiti, Mambrakatalama Shiti, Mambrakatalama Shiti, Riaparandiribu, Riabakatukutu, Riaparandalabu Shata, Riabakatakati. Saint-Esprit, l'Esprit de Dieu, l'Esprit de l'Éternel, Rapasata, Ria,